Wa Mvandimwe wa wa arabaza ku mukobwa twarinda mu rugo ese iyo uwamuteye indamutaye uwo ngo wafashwa nande ubuisilamu wa wa bwagenye uburyo amasano aba amasano n'uburyo umuntu afata inshingano n'igihe z'ibitegeko kuri we igihe by'umwihariko habayeho ibijyanye no gutera inda cyangwa se no kubyara n'urubyaro ibyo bigomba kuba bishingiye ku ndowa yemewe kandi nziza yuzuye naho iyo umukobwa atwariye inda mu rugo yatwara inda mu rugo iki ni ha kiba jiko kiba cyabaye ni baye ninikosa mu mategeko no baye na hanga mu no mu gucyaha ha na aka nuko ubu uyu mwana uvutse muri izi nzira uyu umwana udafite umwana udafite aba ari umwana udafite se kabone nubwo haba hari ubyigamba cyangwa se ubyiyumvamo cyangwa se wumva ko abifitemo uruhare ibyo ngibyo no kubyumvamo nabyo ubwabyo ni ikindi cyaha kiyongera hejuru y'icyaha kumva ko watera inda y'indaro hanyuma ukumva ko wayigamba ibyo ngibyo ni icyaha kiyongera ku cyaha aha ngaha ubu bwagennye ko iyo bigenze gutya icyo gihe uyu mwana aba ari umwana w'umugore aba ari umwana w'umugore umuryango w'umugore niwo ugomba kwita kuri uyu mwana wabo kuko ni umuryango wabo ni n'umwana wabo ni umwana utagira ise bityo nta nubwo byemewe ko hari usabwa indezo kubera ko yiswe se cyangwa se yitiriwe se ibi ngibi na ni haramu n'uwatanga iyi ndezo muri ubu buryo nawe aba akoze icyaha aba arimo no guta umutungo we mu buryo butemewe bityo uyu mukobwa ntago acibwa nta n'ubwo yirukanwa mu rugo keretse bisanzwe ko kumwirukana mu rugo byamuha kwicuza no kugarukira imana vuba ariko mu gihe turimo ntago byamuha kwicuza ku mwana no kwigarukira ahubwo bishobora gutuma yandagara kurushaho akanangirika kurushaho iyo umubyeyi rero asanze guha akato umwana umwana byamutera kwandagara kurushaho no kwangirika icyo gihe ntago biba byemewe kubera ko akato muri isilamu kashyizweho kugira ngo umuntu abashe kwisubiraho kandi abashe no kujya ku murongo ikindi nanone iki cyaha aba yakoze ntago ari icyaha kitababarirwa na mba aho hari n'ibindi byaha bikiruta inshuro nyinshi nko kurya riba n'ibindi bitandukanye nko gusebanya n'ibindi bitandukanye ariko abantu bakaremereza bimwe bakanirwa kuremereza ibyaremerejwe n'itegeko ibingibi nanone biba bigaragaza nanone ubushobozi buke bw'ubumenyi mu idini biba bisaba ko umuyisilamu yihugura akamenya ibyaremerejwe cyane kurusha ibindi n'inzira agomba guca gucamo igihe yaguye mu kibazo n'igihe abe baguye mu kibazo bityo basaza ab'uyu mukobwa ba basaza be nibo bagomba no kumwitaho n'umuryango we niwe ugomba kumwitaho no kumwitira izina cyangwa se kumufasha mu byo yakenera byose ibi ngibi bikorerwa mu muryango no kugira ngo babashe no kugira umutima wo gukomeza kumurinda no kuzamurinda ibindi bibazo bishobora kuba kumubaho cyangwa se kurinda abato kuri we cyangwa se abakuru kuri we muri uru rugo ibi byose kugira ngo bibashe gukorwa nuko bagomba kumva inshingano no kumenya buri wese aho yatatiriye kugira ngo ikibazo kibe ni haba hari intege nkeya zabamwe mu muryango naho iyo bikorejwe ingaruka z'intege nkebagize ibi ngibi vi, bibafasha nanone none kuba babasha kurinda umuryango usigaye kubera ko hari ingaruka mbibazi babonye zaturutse mu ntege bagize mu kwita ku muryango wabo bityo rero ahangaha umuvandimwe nk'uko yabazaga ati ninde wamwite izina uwo ari we wese umuryango we yamwita izina ntabwo byemewe kumwohereza kuri uwo muhungu wamukoreyeho icyo cyaha nubwo bwangizi kuko byaba ari ugukomeza gushimangira ubwangizi n'icyaha aramutse nanone ashatse kugaruka kumutwara no kumugira umugore we ahangaha asabwa kuza yicujije iyo aje yicujije nibwo ashyingirwa naho yaje aticujije na we nta nubwo byemewe kumushyingira urahoramu